yatuye ibishyito. Uyu mugani baca bavuga ngo yatuye ibishyito bawuca iyo babonye umuntu ahunyiza mu gitaramo nk'usinzira. Nibwo bagira bati naka aratura ibishyito. Naho urayacanye wenyine arariye cyangwa rwajundi bakagira bati naka yaraye ku gishyito. Iyo migani yombi yakomotse kuri Ruganzu Ndori n'ibishyito bya nzira ya Muramira ahasaga mu mwaka w'igihumbi na 1500. Ruganzu Ndori akibundura u Rwanda yaritatiraga agatera. Ntiyari nk'abandi bami b'u Rwanda bagiraga abatasi babatatira amahugu bazatera. Niyo mpamvu ikivugo cye kigira aho kigera kiti ndi cyabunga umukanguzi w'ibyuma kitatire cya mutabazi naritatiye ndatera ndatikuza ntera ababisha ubwoba. Ubwo atikije kwa nzira ya munanira mu Bugara muri Kivuzayire Republique Democratique du Congo RDC yari yabanje kuhitatira ubwe. Yavuye mu Rwanda ajya kumuhakwaho aragenda ageze yakoma yomba ati nyagasaninje kugukeza ngo uzandema amaboko n'amaguru niko kera bakezaga kandi nje nshitse Ruganzu banteranyije nawe kandi yarankundaga mbonye maze kugira ubuhake kandi nari n'umuto niwe nkubitiyeho no kuba intwari mu ngabo ze bitamo gucika nkugana none nyikiriza nange nzakubera intwari. Nzira yumvise iyo ntwari icitse mu Rwanda arishima abaza Ruganzu ati uretse ubutwari n'ubutoni ubundi wari ufite murimo ki kwa Ruganzu? Undi ati nari umucanyi n'umucuranzi. Nzira yumvise gucuranga nabyo biramushimisha abwira Ruganzu ati nange uzajye unkorera iyo mirimo yombi gucana no gucuranga. Amubaza uko yitwa undi ati nitwa Cyambarantama yanakundaga kwambara uruhu w'intama. Nuko Ruganzu abona ubuhake kuri Nzira ya Muramira. Bumaze kwira ajya mu gitaramo aracuranga abarishima arara acuranga arita hanze. Bukeye yabwira Nzira ati nimumpe intorezo njye kwasimwa barayimuha ajya mu ishyamba yasimiba myinshi arahambira arayirunda atahana umwe. Uwo munsi Nzira araza inkera mu mihigo Ruganzu nawe ntiyahatangwa arahiga avuga ibyivugo bye ndi cyabunga ndi umukanguzi w'amacumu nacumitiye bwenge ku kiviriviindi avira imbuga nishe Nyaruzi rwa haramanga mu kingo wa makwaza nishe mpandahande ngira ngo mvire ruhande rimwe. Abari aho bose barashima ariko havamo bamwe b'abatasi banzira barayinkera babaza Ruganzu bati icyo kivugo ko ari icya Ruganzu Ndori? Undati kwa Ruganzu twivuga ikivugo kimwe. Ubwo Nzira yari afite ingabo ze z'intwari cyane zitwaga ibishyito zigatwarwa n'icyegera cye cyitwaga Mfashuzo zari ijana zikamurarira zakuranwa 50 ikabanza 50 yindi ikayakira ijoro bakarita hanze. Ruganzu amaze kuba umutoni w'akadasohoka kwa Nzira yigira inama ya gitasi ati ubwo maze kumenyerana na Nzira bariya barinzi be ndabashyikiriye Nzira namara gusinzira nzajya njya aho ibishyito byota baganirize ndetse n'abacurangire. Ibishyito biramukunda baramenyerana. Bukeye ajya mu ishyamba kwasa ahura n'ibisumizi bike bije kumubaza aho agejeje ubutasi bwe. Arababwira ati Nzira naramushyikiriye maze kumenya imico n'ingeso ariko ikinduhije nabararize ibi bararabicaye n'amacumu n'imiheto bahindurana bakarita hanze ati nimugende mu maruko kwezi nigushira mugaruke nzabwira aho mbigejeje. Barataha Ruganzu nawe yikorera inkwi ze arataha nimugoroba ajya gucana kwa Nzira. Amaze gucana afata inanga ye aracuranga. Nzira amaze gusinzira Ruganzu asanga ibishyito aho biri baraganira bakaba bafite inzoga baramuha barasangira. Abonye bamuhaye aboneraho ijambo ryo gutata koko aratangira ati ino mufite inzoga nziza cyane ariko iwacu haba inzoga bita inturire izitambutse kure. Ibishyito biti ese twayibona dute? Ruganzu ati mfite umwana wanjye ujya yiyiba akansura nzamubwira ayinzanire mbahe mwumve. Bibaho ukwezi gushize asubira muri rya shyamba ahahurira n'ibisumizi bibiri Muvunyi na Rucinyi bamubaza aho agejeje ubutasi bwe ati maze kubashyikira ahubwo nimugende ejo bundi tuzahurire aha munzaniye inzoga y'inturire mu kabindi
kinja abami ngo nakabindi kurugero nzihere zangabo zanzira nababwiraga ko arizo zankuye umutima nazo maze kuziyegereza ibisumizi birataha nawe yikorera inkarata hashize iminsi ibiri asubirayo arongera ahura na muvunyi na rucinya bamuzaniye ya nzoga barasogongera abasezeraho barataha inzoga ayihisha mu ishyamba ajyana inkwi mu rugo azigejejeyo asubira mu ishyamba kuzana ya nzoga arayizana ayihisha mu gihuru inyuma y'urugo bwigorobye ajya gucana aracuranga nzira amaze gusinzira Ruganzu yisangira ibishyito ku ikome baraganira ariko asanga nta nzoga bafite arabwira ati ubanza ya nzoga nayibonye aragenda arayizana arayisogongera igishyito cya mbere gisomye kiratangara kibwira ibindi kiti namwe nimuze mwiyumvire icyo mutarabona baranwa baraganira noneho ibishyito birushaho kuzura na Ruganzu kurusha bwa mbere bamaze kunywa Ruganzu asubiza ka kabindi mu gihuru mu gitondo akajyana mu ishyamba ahahurira na muvunyi na rucinya ati noneho mugende munshakire inzoga z'inturire 50 maze muzagaruke ejo bundi duhurira ariko muzaze muri igitero bose bajya iyo bajya bugorobye Ruganzu ajya gucana no gucurangira nzira amaze gusinzira Ruganzu yigira kwikome mu bishyito baraganira ati noneho nzababonera inzoga nyinshi tuzanywa tugahaga ibishyito birishima biti ariko se tuzazibona nka ryari ati nzababwira umunsi nuko Ruganzu amaze kubarindagiza atyo yigira inama yo kujya kwa Mfashuzo umutware wabo ajyayo aramucurangira ararayo kugira ngo arebe uburyo baryamaga n'igihe bakangukira arara abishishoza buracya asubira mu ishyamba ahura n'ibisumizi bazanye za nzoga 50 abereka aho bazishyira ati maze mujye kure yazo nanjye ngiye kubwira ibishyito tuze kuzikorera ninjoro ubwo namwe muwe mwitoyemo babiri badukurikire bajya mu gico inyuma y'urugo kwa nzira kugira ngo bumve ibyo tuvuga maze igihe nikigera mbarengurire mutere aragenda abwira ibishyito ko inzoga zabonetse bumaze kwira bashyira nzira bajya kuzizana baratereka barasinda arabashuka ati muwe murambaraye ndasigara ncuranga kandi nihagiye igikoma ndabakangura ibishyito biriryamira byose bimaze gusinzira Ruganzu aromboka ajya inyuma y'urugo kurangurura babanda ati nimuze basinziriye abacama amashinga bamwe abashyira mu bishyito abandi abohereza mu rugo kwa nzira abasigaye bajya kwa Mfashuzo kubambira bamaze gukwira amashinga urugo rwa nzira baruha inkongi bamugwa gitumo baramwica arapfa n'umutware we Mfashuzo birapfa ibishyito na rubanda bundi ibyo kwa nzira biratikira birayoyoka Ruganzu aganza nzira atyo kuvugo rero abanyarwanda benderaho babona uhunyiza mu gitaramo nk'uwisinziriza ku mayeri bati dore ngo naka aratura ibishyito burya baba bacishiriza uko Ruganzu yatuye inzoga ibishyito bya nzira abitata mu cyayenge ku mayeri akaboneraho urwaho rwo kumwica banabona kandi umuntu waraye acanye wenyine arariye cyangwa arwaje undi bati yaraye kugishyito ubwo baba bazirikana ko Ruganzu yaraye kugishyito cya wa mutware w'intebe mu bishyito akarara agicaniye aneka imiryamire n'imibyukire yawo gutura ibishyito ni ugutata mu cyayenge naho kurara kugishyito ni ukuneka wenyine abakuru n'abatoza mutoza ishyaka ry'u Rwanda gendikaza di korazeri ningera ku gasongero k'umunara w'ubuntu uzabe imfura juru.